Iyi moto ni iyanjye, dore giti. Uratoragura moto mu Oya. muhanda? Na kasike ni cyado. Iyi moto ntabwo ari nshya. Isivuguyemo inshisha, ariko umuntu wanaye mwaka mu gitondo ndamuhiga. Iyi telefone nyishyize hera. Banza nyibagiriwe mu rugo, ariko nabwo ntabwo ari kure. Buse umuntu nari ngiye gutwara ndamuhamagaza ikira nyibagiriwe mu rugo, reka njye kuyireba. Yamaye inka data, noneho ndashyize ndagazwa. Ubwo nitoraguriye moto none rasa ndagaswe nyingi. Yamaye Fúnkẹ́ tó sínú rẹ̀ ó tiẹ̀ ti jáde. She what? Mo jẹ jìyà lórí àwọn ọmọ yìí o. Noneho wagira ngo ino moto irimo nyabingi. Baba we, ndakize ni ukuri kw'Imana, karacyari gashyashya ni ukuri, baba we. Ino moto noneho ndagazwe nyingi, ni uguhita nyishyira ku isoko. Uzi ko noneho amadeni nari ndimo yose arashize, ndagazwe nyingi. And what do we hear of this? Ya, ino moto noneho ni uruganda, ndagazwe nyingi. What? Ino moto ni uruganda pe kabisa. Ndashyize neza ry'Imana, baba we, noneho mu rugo baranyuzwa nishyura ese we. Mana ya Mana, urankunda unyihereye moto. Baba we, noneho nagaswe ino moto ngiye kuyijyana mu cyaro, yareka nkubwire. Motari, motari! What? Motari, uri mu kazi tugende se? Ngewe ndi mu kazi cyane, ndi mu kazi. What? Ndi mu kazi, nta kibazo. Kasike, kasike, nshaka kugeza ku muhanda epfo. Tubanze tuvugane amafaranga. Ntabwo tunaniranwa, wemereza. Oya, kasike ariko. Abagenzi b'ikigenda bazi genda nimba udashaka gutega. Motari, noneho. Amafaranga urampa angahe? Ni kujya ku muhanda, ushaka angahe? Ni 100,000, moto zirahenda. Inde? Ni 100,000. Umva mwana, nimba udatega umva uruhande. 100,000 kugera ku muhanda hano hepfo nimba ngendera 500. Nimba udatega igenda. Yose ni indege. Igendere nyine. Genda. Moto zirahenda sha, moto zirahenda sha. Moto nsize hano igiye he? Naba nayibagiwe nkayishyirana mu mufuka se? Nizere ko ari umuntu wayitije ari buyigarure. Nako reka nkomeze imbere ndebe. Ya. What? Ya. Ah. Imeze bite, Sadu? Fresh, bro. Imeze bite se, nshuti yanjye? Ndakubona sha. Huh? Imeze bite? Fresh nare. Sha. None se ibyishimo ufite byagenze? Ni sawa, nge yaje gucamo ndi umumotari. Baryari se ko nakubonaga hano muri quartier? Oya da. Naje kugura moto. Iyi moto niyaze? Burya nagiye mu rugo. Agiye ariko wayibonye. Nakoze hita hirya. None se Iwanyu nta muntu ujya wigondera moto uhari. Buretse mbanze nkubaze gato. Uba nkubwiye. Nagize gutya mbangiye mu cyaro. Urumva? Mpita ngurisha ku ishyamba, mpita nigurira moto. Wagiye ku ishyamba ryari twirukanka? Oya, nagiye mu rugo nyine ku ishyamba. Ubu tugiye kuya tukivimvira hano. Iyi moto ni iyanjye. None ntabwo wazajya uduha umunyenga? Oya. Niba ari uko bimeze igende. Iyi moto nayibonye imvunye. Ayibonye kuvurnye. Ayanyu murayarya, twebwe tugura moto. Asa nk'umuntu uri kubeshya sha. Asa nk'umuntu uri kubeshya. Inde? Ah. Inde? Waguze moto? Kuvuga ngo nkurebe neza. Iyo mwavuga ngo ki? Ubu iyi sapurake niyo wayifunuka. Ndakubwiye ngo mvuye gukora mitasiyo n'umuntu twayiguze. None uracyari muri ayo wowe? Nanjye ndayihaha. Wowe ntabwo ari ibyo nakubwiraga. Ibyo se? Ngewe iyi moto ni iyanjye, ubu tuvugana deregiti. Ino moto ni iyanjye. Urumva? Ase utavuze amagambo menshi rero, siyo? Ubu tuvugana kano kanya rero, siyo? Urashaka kuyigura? Urashaka kuyigura? Ahubwo oya, utagira ngo wana nakiza abandi dutahe. Nake. Zande. Nizere ko nta n'ikindi kibazo yagize. Reka inde? Cyangwa uri kurota? Tanga kontake. Ahubwo uramangaye. Iyi moto ni ruganda, ntugire ikibazo. Umuntu wayiguze twari duturanye, nanjye ndahindukira ndayimugurira. Ko wanayitije kumbi burya ngo wanayitije. Ino moto ni iyanjye deragiti. Uratoragura moto mu muhanda. Oya, na kasike ni cyado. Iyi moto ntago ari nshya. Oya, ino moto ni iyanjye pe. Iyi moto ni ya yindi nje mbabwira. Inde? Tako nakiza abandi tuvanga twigendere. Nakiza iki? Zi moto y'abandi twigendere. Inde? Ino moto kari iyanjye. Ushaka kuyigura? Ino moto ni iyanjye, ni himenyimenyi nayiguze n'umuntu duturanye. Umva nkubwire. Moto yamaze kubona nyirayo, tanga kontake z'abari tuvanga twitaye. Iyi moto? None se iyi ni imodoka ndi kukubaza? Iyi moto ntabwo ari iyanjye. Uvuze ngo tanga kontake z'abandi. Iyi moto ntabwo ari iyanjye. Uvuze ko uyikuye he? Ni umuntu umpaye akanyenga da. Reka. Ntabwo iwacu tujye twakigondera moto. Nakwiyamye. Wari umaze kuvuga ko utayigurisha. Oya, ni umuntu unyihera akanyenga. Gira vuba rero, tanga kontake tuvanga. Tanga kontake tuvanga. Tanga kontake tuvanga. Hano nta kontake zari zimpamaye nka da. None se iyi moto wari urimo urayitwara nta kontake ifite? Oya, ntabwo ari iyanjye. Tanga kontake tuvanga. Nta zari zirimo, nasanze yaka da. Ese kontake umuntu avanga. Oya da, ni ukuri kw'Imana na moto ntabwo ari iyanjye, bampaye umunyenga. Izina ry'Imana, uyu nguyu niwe wampaye umunyenga. Uyu niwe wampaye akanyenga ngo bukata. Ahubwo nafate moto ye n'izina ry'Imana. Dore moto yawe ngiyi, dore n'uyu wampaye umunyenga pe. N'uyu. Ahubwo tora moto yawe da. Sinabivamo. Mo dẹ̀ jìyà lórí àwọn ọmọ yìí. Arababeshya man. Iyi moto ntabwo. Buretse, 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 buretse. Nuko, ni gute ushobora kunyirukansa imihanda yose, ukirirwa unzengurutse iyi karitsiye yose, ubizi neza ko wamuhaye umunyenga? Hano nk'ibi ngibi biba bivaye. Ni ukuri ntabwo nababeshyaga, iyi moto ni yandi nababwiraga, nari nayiparitse hariya ruguru, nibagiwe telefone mu rugo. Ahubwo umeze nk'uriya musazi kabisa. Ubu ngubu aba yasinze, man. Ngaho ziba nabyumva. Igihe cyose watwirukanyije karitsiye twayimaze ngo uri guhiga moto kandi wowe wayitanze. Ubwo se wungutse iki, man? Uzi akazi kacu uba wangije? Ubuse naba nayitanze nkongera nkayishaka? Ntabwo mugabo. Ubu nta n'isoni ufite. Nanjye ntabwo ari njye muntu. Ngaho uriya moto yawe ugendere nyine, nuko uratwirukanyije, genda uri ugende nyine, urugero cyangwa natwe tuyitware. Usigaye utanga ibyawe, man, ntunamenye n'igihe wabitangiye. None habukiye wagira ngo ni cyayibye. Oya. Isupu ya minsi ariko umuntu wanaye mwaka mu gitondo ndamuhiga. Tanga konaki z'iyi moto z'abandi tuvanga twigendere. Oya, ino moto na Action! Umuntu wanaye mwaka ndamuze. Oya, ongera. Action! Action! Isupu ya minsi ariko umuntu wanaye mwaka mu gitondo ndamuhiga. Gumaho. Reba hano. Umwana agize ubwoba.